nukuri Mwuka Wera yanyeretse ikintu nuko wenda abashitsi bagenda turana nibo tuziranye ariko inongoreye umuntu hariya Mwuka Wera yanganirije mfite umutima utancira urubanza. Amen. Ico gukora cyose Yesu arakora imirimo. Amen. Hakugenda burya kwibibisa abahungu bazanyunyumba na pasteur bakazabona gusa kuri mutandao. Muzi ibibazo dufite mwisi nibiza abahungu n'abakobwa n'abapapa n'abamama badafite ubwenge. Babuze amahoro. Kandi Yesu yaravuze ngo nubura ubwenge zobukaburira izonguta. Abahungu benshi bafite amanyanga ariyo mpamvu ibintu bitagira impact. Naje nari nyagira. Ariko rero nabwiye abantu wari ubuzutse niho nzuza nimukira n'umugore n'abana. Cyane. Ni dutaramira Rwanda ngafatwa no kwimuka. Kandi nshitsi wanyu nkumva biragoye gufatisha. Mbangiye nzara amashigo kuri bizanje byose. Kuko bingibiga ni mu mwuka. Ndio. Asifiwe Kristo Yesu. Televisiva. Apostle yavuze ikintu kirantangaza. Ku musozi Karumeli ngo yabwiye zangabo ngo nizibanze. Kandi azibwira ngo nizibanze yabanje gufunga amarembo y'ikuzimu. Kwa kundi azaba ngo baduhenze cyane. Ni mubanze ariko asibanga ko yafunze. Akujya jambo ryantangaje. Asifiwe Kristo Yesu. Yano ng'ibyumweru 2 cyangwa 3 buri kane kose muzoza mushira kuri afishe. Ubwa mbere nsabye afishe kuva nafatwa. Kandi impamvu si yindi nukuri ibyo byumweru 2 cyangwa 3 ndi hano ikintu uzokorera muri iri kanisa hano mu banaziri cyo gucurangira Imana kizosafisha. Asifiwe Kristo Yesu. Je y'Umwuka Wera njeho sinza nsoma Bibiliya ntayonze. Iza mfata sente. Burya Samson yakabakabaga gatora kasaye. Je y'Umwuka Wera nje ngakabakaba. Iza mfata keyboard. Yego. Kumva ko nokubura. Kandi sente yanje izirafasha. Izikumbura. Izirimbura. Nimba abadawudi baracurangaga barwaye ibiciro n'abandi bagakira kubera igitwebwe. Ariko bishoboke ko abahungu benshi bafite amanyanga ariyo mpamvu ibintu bitagira impact. Naje nari nyagira. Ariko ndio baba wetu. Jana kanacuranga amakanisa 7 ariko kumuntu agenda atara Yesu akagenda mu nguru ubwenge kamubwira ngo ndibaza bakora gutya Gakuza. Muzi ibibazo dufite mwisi nibiza abahungu n'abakobwa n'abapapa n'abamama badafite ubwenge. Babuze amahoro. Kandi Yesu yaravuze ngo nubura ubwenge zobukaburira izonguta. Umuyobozi yavuga w'abanaziri naho ukazana ibyawe, pasteur yavuga w'iparuwase ukazana ibyawe. Ubundi umunyabwenge wese agomba kubaha no kumvira. None iyo bageze ku kintu cyitwa pasteur abongeza zabo ngo senior pastor, iyo umuntu yiswe senior pastor nta kuvuga A ngo uzane B. Iyo umuntu yiswe umuyobozi kandi umuyobozi wawe utamwumviye yo gucuragurira nta hantu wogera. Worindagira wo mwisi nta address ugira. Yego. Utera rastano hanyuma tusoze. Ako umuntu wambwiye ko ari gitaramo none ninde simpa imwibuka kuko sinanabonye afishe. None ndajijinganya
mpita nandikira iwacu igitaramo kirahari, yarambwira ngo kirahari kuko abacu ndabakunda cyane. Iyo igitaramo nica uri hari ibitaramo biza bimera bikazimya ibindi mu muhanda. Rero nabwiye abantu wari ububyutse niho nzuza nimukira n'umugore n'abana cyane. Nidutaramira Rwanda ngafatwa no kwimuka. Kandi nshitsi wanyu nkumva biragoye gufatisha. Mbangiye nzara amashigo kuri bizanje byose. Kuko bingibiga ni mu mwuka. Ndiyo. Kongere kandi. Haleluya. Nukuri. Mwuka wera yanyeretse ikintu. Nuko wenda abashitsi bagenda nibo tuziranye. Ariko nongoreye umuntu hariya. Mwuka wera yanganirije. Kandi turi gukorera umuntu kandi kikabaho. Amina. Nukuri. Naje nsezeye umugore konje mwivuga butumwa. N'abaransezera ko agiye muri indi umwe ari hano undi ari Nyakivare. Twasize duhaye abana ifu. Dusiga twinjiye nyirizu. Mfite umutima utancira urubanza. Amen. Ico gukora cyose Yesu arakora imirimo. Amen. Bagugenda burya kwibibya arabangu bazanyunyumba na pasteur bakazabona gusa kuri mutandara. N'umushumba wanje namusezeye niyinga rishize baratangaje ko nagiye mwivuga butumwa. Amen. Kandi bambanguye. Shingano zanje mfite mu itorero nasiga nzihanduriye. Amen. Zagenda nda program bangu babandi. Amen. Barikiwe sana. Kubitire mwene data bashimeshi.
Amen.